Wowe muzehe. Ni Jilbaba. Uriza no tuba turi batatu. Umva mwana, kankubwiye. Tuba turi batatu. Ariko izi munsi wayo nayo ndeba indira ibiryo. Wayitega akamasho. Subiza amashyi inyuma, wibuke nabi muhira. Ngafite yanjye. Njyewe nzica umuntu. Njyewe nzica umuntu. Umva, njyewe nzica umuntu. Ariko uratontoma. Njyewe nzica umuntu. Kandi iyo mvira indirimbo gwa macuhera DJ gusa. Umva nkubwire. Ni njyewe nzica umuntu. Ariko gwa Zinye ibyo bintu. gwa Zinye macuho ibyo bintu. ushaka iki? Nureba. Urabimaze? Njyewe nureba. Urabimaze mwa? Njyewe nzakora ikintu mujyana nkubwire. Ariko ugira inda koko. Njyewe ureka nkubwire. Nuko numva Nureba. urabijyaho na nijoro. Nureba ibintu ukoze njyewe. Reka, ubwo ni gwa murumuna gwawe gubiri. Njyewe nureba reka njyewe. Arabiriyita uriya mwana ndabizi. Ndazanusha muzicana ahubwo. Muzehe, njyewe nureba. Umva mwana, kankubwire ni andamuhamagara umubaze niba ari we yabiriye. Umva nkubwire njyewe. Mbeho mwa ariko ubu umwana guza, dore ngicyo, dore ngubu, dore ngubu. Genda urebe, genda urebe. Abaye ikize. Ndajya kuri tuwarete. Mwa. Ndetse nsanga papa arabiriye. Arabiriye. None se kuba ari Aharinge aharinge biriya mwa, nubwo murumuna gwawe. Uyu musaza nanjye ejo byabiriye. Muzehe niwe ubiriye. Muzehe niwe ubiriye. N'impamvu. Papa ni wowe ubiriye. Ibiryo. Ibiryo ni papa ubiriye. Niba reka nkubwire. Ewe ngiye ibiryo byanyu mwa. Njyewe ibi bintu ntabwo Amacuho ndabareze murakuze ngo ndiye Papa ibiryo. niwe ubiriye. Mugende mufata imirimo ndakuramwa. Ni papa kubita umusaza niwe ubiriye. N'impamvu. Ntabwo twabyiha. Ubwo utazizi narashatse ziri narabyaye Macuho. Ngo narishye. Ahubwo uyu musaza reka tumwihorere. Ahubwo abikora ubwa mbere na nyuma. Nawe uvuye he? Uri inyuma hano. Ariko njye na Ah, ndaswama. Uvuye he? Yagiye ariko kuzamura hano mu inyuma Rwanda. ahamagaza aha ngaha. Ukora iki? Yaheze. Niwe abiriye Umva mwa. nkubwire. Yabiriye nyine. Ni uyu musaza ubiriye. Eh. N'ubusanzwe ajya abikora, dore nanjye n'ejo bundi yarabinkoze. Ubwo nyine ni uko agucyuza agataro. Tubyeshe ukuri, ni wowe ubiriye. Ngewe njye ibiryo byanyu. Aya, ni wowe ubiriye pe. Ngire kuba dahurira hajya ni ukudahura nindangiza mba Ni wowe ubiriye. Nese biririye. Nabona kimvira haguye. Hano ntabwo biririye. N'ubutaha mujye murangara usige ibyo kwishyiga akabisanga batagiriwe mwa. Ubu nawemeye ko ubiriye koko. Zamasi inyuma. Ngewe ibyanjye hari igihe uzabijya mu magumanyo. We Figire. Makuru se ha? Amakuru ni meza man. Usigaye waraburiye he wa kintu? Shamazi se nyine bino bihe bibi umuntu aba aragiye gushaka. Agasha none wagira ngo ugiye kuzasimbura Madiba shaka abona bene hano kabisa, ahari ubwana Ndabona kabisa. buri kuza ariko. Njyewe ubwana bukomeje kwanga ahubwo se man. Amakuru y'iminsi ahubwo. Sha amakuru ni meza ariko hano mu gace hari intambara naraye numva ahubwo yari imeze ite? Njyewe nabyumvishe niviriye ahantu gucira inka n'icyana ukuntu urumva numva ngo kwa Karoli ngo niba ngo hari habaye ibi ahubwo ni ikihe kirori cyari cyabaye ko numvaga ahantu hari havugira abantu Ba benshi Karoli cyane? se numvaga bari gupfa ibintu abantu b'abagabo mwana, numvaga bari gupfa ibintu by'ibiryo. Reka reka, nase Karoli ko afite abana bakuru buriya nabo bapfa ibiryo? Numvaga nyine umusore yamufashe mu mashati ibiryo bye. Mudidi nawe akubita se agatinyuka akamutera akabesa ati wancuza ibiryo. Ibaze nawe, man. N'agakubi Ariko yamufashije buriya none. ntabwo narenganya umusore, ni umusore. Nimba igisaza cya gisaza cya Karori n'ikizi ubwo cyabiteye nyine, wajya gisigaye kinywa imogi kigasonga cyane. Nzi ko abantu b'abasaza bakunda ibintu by'umuheha, kwinywera, none umusaza Mwese nawe batunzwe n'umuheha. Umusaza arwanira icyakura mwana cyane, reka agakoba arimo aramufata mu ikoti ya data we. Nanjye numvise bari gutera umunsi inzara y'inzara. Ariko reka Inzara yo kwa Karori noyi. Ese kwa Karori ko mperuka bifashije nabo, inzara yabagezemo? Ese sha, Mwana. Hari umugani baca ngo ubukene bucya bugwira, ubutindi bucya bugwira. Ahubwo abana bo mu cyaro mba numva ngo ubukene ngo buri kunze, none nabo bwabageze aho ngaho se, man? Ah, Niko cyanyereka Mudidi arimo arafata Karori avuga ati: "Oh, ati papa wowe iki cyakora cyanjye wowe urakitinyuka ukakimara mu isafuriya." Ese wewe n'ubu byumva? Ariko Gakobe nawe agira amahane nk'ay'abakobwa b'ikaritutu. Gakobe yawe, Gakobe ni mubi cyane. Nawe yari arimo kandi koko nta Arwana we na mukuru we bifashije Karori Cyane. umusaza baramuzinga bamugira bagiye kumuha nyina. Cyamaye ahubwo. Atakibamugira. Reka ahubwo bazamuhana nyirasenge waraye, ubwo birashoboka. Mbese man, ubundi mu busanzwe mumeze mute muri ibi karitsiye? Kuko nanjye nsigaye nza gake gake, ntabwo magera bwije, ntabwo ntawe kumanywa, usibye nk'ako kantu naje bwije numva ngo kabaye, ngo umuntu yakubise Akanjye undi. Nuko narabya nta kubyitaho, twakigeneye n'ibindi, ariko nyine ni inkuru za karitsiye. Ewa, nubwo inkuru igezweho ni iyi Nuko hasaga abasore Umusore yahatwite. Izi myenda ko aba bana batazifura koko, nabyaye abiki nyina ntiyabantanye nkabarera, ariko koko we none basigaye bamfata mu ijosi. Urajya he wowe? Muzenda jyewe uba ushinzwe kumenya aho ngengera. Yega we, urorofetse n'uruti, mva mwa. Hasi y'iki wowe? Ubu wahiye, watetse, wavomye, uragiye. Nteke iki? Ngo uragiye, genda ugume aho ugenda, genda ugume. Ranyita. Genda ushaka ibyo guteka, sibyo? Muzehe rero. Urabona ibintu bimaze iminsi hano turimo. Oh. Si uri kunyumva basi? Vaga kavugishe dahiye wa. Kandi icyo nicyo twengeye ntabwo. Dushaka Nicyo dupfa. Tugipfe mwa. Nyine nishatse kukubwira. Wowe muzehe. Urabizi hano tuba turi batatu. Urumva? Ko nenda kwizanira undi mugore turi bane, ubwo bari bane. Umva nkubwire. Yeah. Bane se, bane yo kumara iki? None nzaguma uku. Utaguma gusa, nta bandi basaza yo ntara mugashyushya nabo bagize nta bagore bagira. Wajya ukabana Ibyo nabo. muze ibyo bibi kuronga. Iki ni iki gusa. Indese yankugisha inama. Uretse wumve rero. Kandi umenye ko nanjye nenda kwizanira umugore. Atabwa nawe mujyana he aha? Ahangaha nyine hasi. Ariko uzamuzane ndebe mwa. Hasi mu rugo. Uriya hari ukuntu kuzamuzane. Oh. Urabyemeye se? Mm. Kuranga. Ariko tuzajya turarana nawe. Ibyo byihore kwa. Tuzabiganira. None urabona hano tuba turi batatu. Hari Gakobe. Ariko se manze wumve. Hari Gakobe. Hari nanjye. Hari nawe. Ariko muri ibyo byose mbona mpari ariko nawe imbeba indira ibiri. Wayitega akamasho mwa. Eh? Ko njya nzumva zivuga nanjye. Ariko njye imbeba ndi nese muze ubu nzagutega koko. Nzantege Gakobe. Uravuze ngo ndi imbeba ikurira ibiryo mwa? Nese ejo ntabwo nakweretse ibintu byabaye hano. Ni njyewe wabiriye Njyewe, se warambonye? muze njye utongera kundakaza nkakuryamo kabiri. Urumva nahita nguhindura ifunguro. Wowe uzabikore Muze, wiyirisha. hari umunsi nzakugira ifunguro. Hari umunsi nzagufungura. Uri kubyumva? Nzahita mba mwinshi, abaze ba Karori babaye benshi. Muze, Nibyo. ndakubaha kuko uri data. Wabimenya se? Hari umunsi uzaguma. Ariko ngo umuntu ntakaceceke ngo mugengwa. Hari umunsi uzaguma ukamasha umuze. Hari umunsi uzakagwamo. Ngiye nsiga ibiryo ku isahane n'ikiyiko nsange biri kumumagara ngiye kuri toilette. Iyo ubyitaba cyangwa ukabijyanayo. Umva, twumvikane. Kera ko twabijyanaga. Jyana amafaranga. Mbe narabareze muri impinja, nimunangana gutyo mbahaye. Shyira aha. Mubyihorere bati. Uze. Oh, ni impamo. Uri umusitari, kandi nta musitari ujya ugwa, nta musitari mundi ujya uvuga amagambo menshi. Shyira aha Ngo ngaha. nyabura umusitari w'urubingo nkagutemera inka yanjye wa. Mbese muze ubundi tumaze nkubaza. Ku muhanga mukarya, kuki mwumva ko ngiye uzakomeza kujya nkaha mukarya? Hari isabune ujya ugura? Ukaba umara icyaha. Hari n'akantu na kamwe wazana. Ariko ubundi wajya kwiyogoshesha urwo rutwe, ibyo byose byatangiye, ahubwo umusatsi Guhera wawe uyu munsi. waguretse uretse. Guhera uyu munsi, isafuriya yanjye, igikombe cyanjye. Noneho za mbeba zirikuba gatatu, ego ko mani. Se muze ngo nzahunge njye gukodesha basi. Sawa, utyo waba ubikemuye neza. Nzabahunge. Genda. Uze mwese Mu twumvikana. buhungiro ntibabaturumbura yo bagataha. Oya, waretse twumvikana. Genda uhunge, hunga. Urabona ngewe- Hunga. Ahubwo Genda. njyewe ndabona uzajya iwanyu. Ahangaha ntabwo ari iwanyu, aha ni iwacu, ariko hano ntabwo ari iwanyu. Oh, ugiye kuzanjujwiza mu rugo iwacu. Ahubwo nta byasigaye. Noneho reka njyewe njye kwishakira burusheti mu kabari, yaba mwebwe muri bwarye mwamenyereye. Ni akahe kabari kabamo burushete? Sawa. Ni akahe? Muzehe, sigara aho ngaho. Mu kanya iyo ngofero yawe njya numva ngo ni uruhu, mu kanya ugarutse rwose bari imyuga urarya cyangwa se urya ibikoba sha. Ndaburara ubu ntabishobora mu kabari. Ndaje ndakujya inyomeko, urajya intonga imwe nkuraho iyindi. Iyi mpamvu urashyakiramo inkweto, urajya ukurura intonga imwe nanjye indi ngikurura.